ndabasuhuje kandi mbifurije ibihe byiza mbifurije kandi kaze kuri Rose TV show mwakoze cyane guhitamo kureba ibiganiro byacu uyu munsi rero ntabwo ndi ngenyine nabwo mu kiganiro cyacu kuri uyu munsi tugiye kwiga ukuntu umuntu ashobora gutega ibitambaro mu buryo butandukanye ushobora kuba ufite umusatsi umeze ukuntu runaka cyangwa se nta n'umusatsi ufite cyangwa n'ibindi bintu bitandukanye ukavuga kuti ukabura ukuntu wenda ujya ahantu ariko kandi hari ubundi buryo bwiza bwinshi butandukanye ushobora kuba wakoresha harimo nk'ibyo tugiye kwiga ngo gutega ibitambaro tugiye kwiga gutega ibitambaro mu buryo butandukanye ntabwo ari njye wari bubigishe ndi kumwe na Sauda mukanya agiye kuza adufashe atwereke nyine ukuntu umuntu ashobora gutega igitambaro kandi akagenda asa neza cyane ntibitume hari gahunda yawe nimwe ipfa kubera wenda uko wumva umusatsi cyangwa se kumwumva umusatsi wawe umeze cyangwa se uko umeze uramutse ufite igitambaro kuburyo ushobora kugitega kandi ukagenda usa neza ikaze rero mu biganiro byacu ikaze kuri Rose TV show reka dutangire murebe ndabasuje cyane bakunzi ba Rose TV show nkuko maze kwimenyera nge nitwa Sauda uyu munsi rero tujye gutega ibitambaro turatega ibitambaro mu buryo bworoshye cyane ushobora gutega mu buzima bwa buri munsi busanzwe mutari budusabe penka cyangwa pin cyangwa twadushinge bashyira mu bitambaro aha turaza gutangira ushaka nko gutega igitambaro udafite imisatsi cyangwa udafite ibisuko ku buryo hazamo shinyo ushobora kwikorera shinyo ukoresheje igitambaro na gafire twadufire dusanzwe tuboneka ahantu hose fasha gutya okay rero kunguruka bakamera ushobora gufata igitambaro cyawe gisanzwe ukakizinga zinga kugira ngo ene kize kuvamo shinyo iza kugufasha mu gutega cya gitambaro fatira hano yego no foga fatisha kuri cyo yego igitambaro gifata agafire kagufasha gufata cya gitambaro kiri imbere kagafire se kaboneka ahantu hose kagura 500 ahantu hose kagura 500 harimo tubiri wow okay ubundi ko ukagakwiza umutwe kagafata neza mu mutwe ukumva ko kagufasha katari buze kuza kuvamo ngo bitakare urabona ko yashinyo yacu igaragaye utabizi wagira ngo ufite nk'ibisuko wow ahubwo ndabona no kunagenda ushaka amatwi urayafunga cyangwa ukayagaragaza bitewe n'ibyifuzo byawe ubu ntuza na eshofe yabikora isanzwe yego igitambaro icyo ari cyo cyose bitewe niyo cyo wowe ukunda noneho kugira ngo bize gusa neza imbere gusa nk'ubi nkukoramo akantu k'akadizayini kubamo kubibona biroroshye cyane hanyuma ukazana cya gitambaro ukakinjizamo gutya hano inyuma niki dufite angana cyo ukabikora gutyo birimo kubibona ko birimo biragenda birimo birasubira uko urimo urabi ushakamo akadizayini bitewe n'ibyo wowe ukunda
Nibyo. Wow. Washaka ugakuramo amatwi cyangwa ukaberekera gutyo. Ngiye nkundi amatwi ari imbere. Wow. Ah, barimo kubibona se? N'inyuma. Sere ko mwabonye mukomeze. Washaka amatwi ukayakuramo cyangwa ukayashyiramo. Ku bwanjye ngiye nifuza ko amatwi agumamo kuko ari byo nkunda ariko bitewe n'ibyo na ukunda. Ushatse wakura. Tuyakuyeho ubwo yaza nk'uko nguko. Yakuyeho byamera gutya. Nize ko mwabibona. Uzahitamo bikurikije wowe biri kunda. Ah, tcha. Kumbona nsa neza. Okay. Ubu ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri ni uburyo nabonye abantu benshi bakunda buri kajo sinzi bwo mu buzima busanzwe budafite ibikabyo. Karacyarimo ntihashinyaci iracyarimo kuko niri kumufasha kugira ngo bise neza. Ubwo ni abantu badafite imisatsi. Abantu badafite imisatsi myinshi cyangwa badafite ibisuko. Ese n'umuntu afite ibisuko nabwo ashobora kubigira gutega? Yego, ufite ibisuko, ufite nk'ibisuko bishaje udashaka ko bigaragara, ushobora gutega. Cyambere cyari kimbere nizere ko n'igi kimbere nizere ko namwe ko mwabibonye. Iki biba byiza iyo ufite igitambaro kinini ku buryo ahangaha kiza kubyimba. Wow. Okay. Kandi n'inyuma haracyabyimbye umeze nk'ufite igishinyo kinini uramutse ufite imisatsi. Okay. Udafite imisatsi cyangwa ufite n'ibisuko nabwo. Mbese ufite ibisuko cyangwa ufite imisatsi ntabwo ushaka kwirirwa ukenera gushyiramo. Ntabwo icyo gihe ushyiramo iki kuko nta bisuko ufite cyangwa udafite imisatsi myinshi. Murabibona ko mbere imbere n'inyuma hose biraryoshye. Twagiye ku buryo bwa gatatu rero. Turacyafite kakandi umutwe. Kakandi ntabwo kari buvemo karaza kugumamo kuko niko kari budufashe kugira ngo bimere neza. Ese ntabwo se umuntu ashobora kubitega atagafite ntabwo wabishobora? Tuvuge niba udafite iyo misatsi myinshi udafite n'ibisuko nakunda kutagafite ntabwo byakunda. Byakunda ariko ikibazo ntabwo byasa neza nk'uko bisa gutyego. Ariko gukunda bwo byakunda. Uburyo bwa gatatu ni uburyo bworoshye ushobora kwikorera rwose ugiye nko ku muhanda. Inyuma twabikubangije nimba ariko navuga mfasha ahangaha gutya. Noneho turafata uruhande rumwe turuzinge gutya. Turuzengurutse kuri hashinyo yacu. Tugarure inyuma dufatishemo. Twongere n'urundi ruhande. Narwo ni ukuzinga. Narwo ni ukuzinga. Okay. Narwo turuzengurutse kuri ya shinyo yacu. Tuze dufatishe inyuma gutya kuko nababwiye ko nta epingle turi bukoreshe. Ni ugukora gukoresha nta epingle dukoresheje. Ese n'uburyo bworoshye. Ni uburyo bworoshye. Bugutwaye umwanya muto cyane kandi. Mm.
Ok. Ubu ni ubundi buryo. None meze bite? Yakubereye cyane. No ku ruhande n'inyuma hose no kuguku bimeze. Se turabyita uburyo twabyita gute mu Kinyarwanda cyiza. Burase si uburyo. Uburyo bwo Kinyarwanda cyiza buriya ni kera. Abaza ntibazakimenya kuturusha abaza. Bazadushyire muri comment turebe. Muri comment turebe. Ngumve nduko twari kubyita kundi. Ngufasha ka? Oya nta kibazo wakareka nuko nshaka kugira ngo mbanze nkakore neza hano gase neza. Byarangiye. Aha urapfundika gutya. Izi ibi bitambaro byasigaye tukaza tugashaka aho tubishyira hano inyuma. Ku mpande? Yego. Ukabyinjizamo. Na gutya. Kandi ubutega ikintu cyari cyose waba wambaye bijya bivamo. Yego. Ku mwenda wari wose wakwambara ugatega gutya savu. Birajyana rwose. Okay. Upfa guhuza amabara. Igitambaro n'ibyo wambaye. Yego. Okay. Mwagize umwisilamu neza nshatse ubu ngubu najya mu musigiti ntabwo wabakaga. Okay, nawe niba ngubu ushatse wapfuka amatwi cyangwa ukayapfukura bitewe n'ibyifuzo byawe. Murabibona rero niko biryoshye. Nta rwitwazo tuzongera kugira rwo kuvuga ngo imisatsi imeze nabi ngo sindi bubashe kujya ahantu runaka. Kandi mu by'ukuri wari ufite igitambaro washoboraga kuba wabikora. Mvise ko na esharupe yabikora ntabwo ari ngombwa. Ibitambaro si ubundi babigurira he? Ahantu hose. Ahantu hose wajya mu isoko. Yego, esharupe ziraboneka mu masoko yose. Wenda ushaka ibitambaro by'abayisilamu nabyo ku misiti biba biriyo. Sinjya kuhakorera publicite ariko biba biriyo. Bazabishakire. Okay, babibonye. Urabibona ko mberewe. Nawe ushobora kuberwa. Aha rero biraza gutandukana nk'uko twabikoze mbere. Hano turahera inyuma tujyana imbere. Gutya. Turaza kuzingira imbere hano. Tukakazinga. Noneho tugafata aka gatambaro kasigaye tukakazana n'inyuma. Ah,
Ukinjizamo inyuma murabyibuka ko nta epencre turi bukoreshe ibyo dukora byose ni ugushaka aho winjiza kugira ngo bifate uwo kaza kumva igihe bifashe akaba ari bworeka gukurura cyane uyu utaza kugenda ngo utaza kwibabaza kuko ushobora gukurura ukaza kurwara umutwe cyangwa ukabyoroshya cyane ukaza kugenda bikagomba Ano icyasigaye turaza kuza kukizengurutsa tukinjizemo hano imbere kimwe kinjiriyemo inyuma yego ikindi kinjiri imbere Voilà. Wow. Oh. Ok. Ah. On a combien? Mais on a combien? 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 Wana nabyo amatwe ushatse washatse wakuramo cyangwa ukayaruka mbese ubikitabangamira iki ukita kubangamira wakora kubyumva ntabwo ari itegeko ngo bize kumera gutya neza amatwe yavuyemo neza nakoze cyane rero kubana natwe murabona yuko ndasa neza ntabwo ariko naje nsa Justin Sauda niwe wambashije kugira ngo nyine antegeshe nkuko nguko mubona bimeze ndizera yuko rero buno buryo twize butanu twize bwo gutega ibitambaro bwabaryohiye kandi kuri wowe wajya kugira ikibazo utaruzi kumutega nizere yuko wabashije kwiga kandi muzatubwire rero nimba mwabikunze muzabitubwire muri comment kuri Host TV show muzabitubwire muri comment hanyuma tumenye nimba hari n'ibindi dushobora kubigisha nimba nimba azatubwire n'ibindi bifuza muri comment nimba ari gutega ibitambaro nimba ari kugira gute ibyo mushaka bindi muzatubwire nabyo tuzabibigisha mu minsi iri imbere tuzabigisha n'ibindi byinshi mwebwe intego ni ukuba umugore mwiza niyo ntego y'ikiganiro cyacu usa neza uyu mugore usa neza umugore nyine umugore usa neza kandi mujye mumenya yuko nyine ibintu byose biba ari byiza sibyo sawa yego aheshejemo umuryango wow nakoze cyane kubana natwe twizere yuko muzabasha kubasha kwitegesha namwe bye